Kebe ni insinzi yawe ya kane ikurikiranye muri uyu mwaka ni isiganwa kuri we byari byiza gusa naje kuza n'ishaza hagati mu isiganwa nza kugwa gusa nagugambije gukomeza mu meze ngire ku insinzi yanjye n'isi naguye ariko nakomeje ntabwo nabaye cyane nakomeje paka nsinzi yakomeje guhakana kugeza kuri ubu ni we uyoboye na bamwe muri junior muri aya masiganwa ya UFS Cup ibanga niri ukoresha ubona ari kibi gufasha ya ibanga narindi ni ukwitoza ya ukamenya ko ibintu byose ugomba kwikora nta pressure udafanise ya ukamenya ko ufite imyitozo wiyizeye ya muri make ukigirira icyizere nawe n'ubundi ibanga narindi ni ukumenya gukora ibintu nta pressure ufite utuje ukabikora utuje ugeze ku rwego rwo guhagararira igihugu barimo bakina shampiyona y'isi iheruka aya masiganwa arahagije cyangwa se wenda ubona ku rwego rwawe hari icyo wakabaye ikindi ubona hakabaye kuba haboneka andi masiganwa amasiganwa ni make mu gihugu hakabaye kuba haboneka amasiganwa menshi tukajya gukina hanze y'igihugu no hagati mu gihugu yabya kongera ubumenyi bwinshi kuri twese ku rwego none rw'abakinnyi bukinana hari icyo bagufasha cyangwa wenda wowe ubifata nko gukora imyitozo yawe ya baramfasha turafatanya dukorera hamwe nka ekipi kuko arashaka kugera ku kinoneho nk'umukinnyi w'amagare ukiri mu ba junior ariko na none wenda ufite inzozi zo kugera ya ngomba kuzaba umukinnyi mwiza ku rwego rwo hejuru cyane kigali ya se nkazagera kure mu mukino w'amagare tubona mwitabira amasiganwa nk'aya ngaya mufite abana benshi abakinnyi bavaho ubundi muri rusange murakoze abakinnyi tugerageza kuzana abakinnyi benshi bashoboka nibyo ariko ubundi ku bwanjye nta n'umwe ari na benshi ahubwo dufite abenshi barunze abangaba tuba twazanye abari bageze ku bushobozi dufite kuvuga kugeza ubu ngubu abakinnyi tubakura mu ntara y'amajyaruguru gukomeza mu gakenke kwinjira mu mujyi wa kigali umukino w'amagare ni umukino uhenze kubihuza bimugenza gute nka sinema umukino w'amagare umukino uhenze nibyo koko uranaduhenda ariko twebwe umukino w'igare twarawukinnye gukina mu gihe n'ubundi wari uri hasi ku rutukuru uri ubu ngubu kugeza izi saha tugerageza gukoresha inshuti z'igare Rafiki Bike arizo zibasha kudufasha ku nkunga iyo ariyo yose ntoya cyane ishoboka tukayiterateranya ku buryo dushobora kuzamura umukinnyi uri ku rwego nk'urwa Kevin kugeza izi saha ari njye no guhita mukubazaho ufite umukinnyi nka Kevin wakinnye umukino w'amagare ku bwawe wumva ushaka ko yagera he mu by'ukuri kugeza isaha muri iki gihugu cy'u Rwanda dufite inzozi zo kuzamura umukinnyi tukamugeza mu rwego rwa Tour de France so muri izo nzozi z'urwego rwa Tour de France Tour de Giro d'Italie n'izindi birasaba yuko duhera dutangira umwana hasi ku ntambwe ukamugeza hejuru ni muri urwo rwego mu gihe narangizaga inshinga kuriya yanjye yo gukina kurusi natangiye kuba nakurikirana abana batoya kuko umwana iyo umukurikiranye ari mutoya ashobora kuvamo umwana ugaragara ukora ikintu kigaragara niyo mpamvu Kevin hamwe n'abandi bagenzi be natangiye kumukurikirana ari mutoya ari umukade birashimishije kugeza isaha mu ba junior ameze neza kandi ariko muri aka kazi dukora ushobora gukurikirana abana 20 hakavamo babiri bameze neza cyangwa umwe ariko nta kundi byagenda ugomba gukurikirana abana bose muri rusange warakinnye wakinanye n'abandi bakinnyi bakomeye u Rwanda rwagize ntabwo ayo mahirwe navuga ngo mwayagezeho ni kibona Kevin atandukanyeho namwe cyangwa n'abandi bose ku buryo we ibyo mutashoboye yabikora kinatandukaneho n'abandi ni uko buri mistake yose yabaho mu mukino
tuyimukosora vava byihuse nuvuga ngo twe duhari kugira ngo tumugaridinge bimworohere nico kintu cya mbere ikindi nuko mu rwego rw'ibikoresho okay ntago dufite urwego ibikoresho biri high class ariko tugerageza kwigisha umukinnyi uburyo ibyo afite abikoresha neza mu rwego tubifitemo kuba tumuri hafi kuri experiences dufite we ndetse n'abagenzi be bigomba gufa kuba byabafasha kuzamura urwego vuba kuko twebwe kugira abatoza badukurikirana nko ku rwego turiho urumva ibintu bigenda bire uruhererekana umutoza wankurikiranaga we nashaka kuba nagize amahirwe yo kugira izindi experiences ziri hejuru ye nanjye ngomba kuzihereza undi ku buryo Kevin aba nagira experience irenze iyanjye in future nawe agomba kwihereza undi nuvuga ngo twagombye kuzamurana etape kuri etape so niyo mahirwe menshi abakinnyi bari turi gukurikirana ubu ngubu bafite yaba ari icyo mubona mwabuze mwebwe kugira ngo wenda mugere ku rwego for sure muri sport yacu akantu gatoya gashobora guhita gatuma ugira big gap igihugu cyaradukurikiranye twabikoze uko twari dushoboye twongeye ubumenyi uko twagombaga kubwongera ariko uko biri kose umwana wawe mfite izisaha kugira ngo mu bumenyi mfite byamworohera kurenza njyewe ubwo nahabwaga icyo gihe tubona kenshi bijyana n'amarushanwa ndavuga gukomera k'umukinnyi amarushanwa Kevin ari kubona imyitozo abona bya bitanga icyizere cyangwa wenda hari byinshi bisabwa mu by'ukuri hari byinshi bigisabwa cyane kubera yuko revo mu Rwanda iri ku rwego rwayo ariko bigeze mu rwego mpuzamahanga tugomba kuzamura revo tugomba kuzamura revo ni ikintu uko agomba kubona amakompetisiyo menshi mu rwego mpuzamahanga ayo mu Rwanda imbere ariko nayo hanze imbere akabanza ko imyaka agezemo mbere iyo tutangira n'abana ubigisha igare ukabigisha no kuryoherwa naryo niki ariko ubu none hageze mu gihe cyo twita gufighting ageze mu myaka yo gufightingana n'urundi rwego next year azaba arimo bakinnyi b'imyaka 19 ashaka kwitabira Tour du Rwanda so akeneye imyitozo iri ku rundi rwego akeneye byibuze kuba yajya UCI Switzerland nkuko mbere na hose Federation y'u Rwanda yajyaga yoherezayo abana cyangwa South Africa akabanza agahura n'ibihugu bitandukanye akinjira muri mood yo gufightinga bya nyabyo ubundi icyizere cyo kirahari capacity life engine life natwe turahari birashoboka ko ari ibitangaza azatwereka namwe murakoze